Murakoze cyane. Uyu munsi tugiye gusoma muri Timoteyo wa mbere igice cya mbere ku murongo wa 19. Haravuga ngo ukomeje kwizera kandi ufite umutima uticira urubanza. Uwo mutima bamwe barawuretse bahinduka nk'inkugi imenetse ku byo kwizera. Komeza kwizera, ukomeze kugira umutima uticira urubanza. Ingaruka iri mu kugira umutima wicira urubanza nuko uzaba nk'inkugi imenetse ku byo kwizera. Ibaze muri ya nkuge ya Noa, umwuzure wamaze kuzura ahantu hose, iyiriya nkuge iza kuba imenetse, umwuzure amazi yari kubasanga mu nkuge bakarohama bakarimbuka nk'abandi bose. Kandi bo Imana yari yabahaye inkuge. Uko niko natwe Imana yaduhaye inkuge y'agakiza ka Yesu Kristo. Muri iyo nkuge tuyirimo dutandukanijwe n'amazi ariyo rubanza. Iyo umuntu ari mu nkuge ntahaba ahuriye n'amazi arimo araniga arimo arica abandi bantu. Ariyo rubanza. Rero twebwe turi mu nkuge ya Kristo Yesu. None ntago tugomba gucirwa urubanza nk'abandi. N'imitima yacu ntago igomba kwicira urubanza. Hano Pawulo arimo avuga ngo uticira urubanza. Niyo ibyakabaye byagushyize mu rubanza bihari, uri mu nkuge, uri safe, nta rubanza rukureba kuko urubanza rwawe Kristo yarwishyizeho. Niyo mpamvu rero niba ufite umutima wicira urubanza, wicira urubanza ukumva ko hari ibyo wishe, hari ibyo utatunganije, ubwo urubanza rukureba, urubanza rw'Imana ni ugupfa. Urubanza rw'Imana, Imana ntigira igihano cyo gufunga imyaka 2 cyangwa 3. Ubwo ni ugupfa. Ubwo ni ugupfa. Urubanza rukureba, bya bindi utatunganije, bya bindi utagize gute, ibyo bikwiriye gupfa, bikwiriye igihano cy'urupfu. Rero muri Kristo Yesu dutegetswe cyangwa se twahawe kugira imitima itimenyaho ikibi, iticira urubanza, ukumva ko uri uwera utunganye wamaze kwezwa n'amaraso Yesu Kristo. Naho niba ukigira umutima wicira urubanza wikondana, ubwo ngubwo uzarimbuka nk'abandi bose kubera ko inkuge yawe iramenetse. Amazi azagusangamo, urubanza ruzagusanga muri iyo nkuge, urengerwe nk'abandi bose. Abakorinto ba mbere 3:4 guhera ku murongo wa 3 kugera ku wa 4, Pawulo avuga ngo nicyo gituma kuri njye bitagira icyo bintwara rwose gucirwa urubanza namwe cyangwa n'abanyarukiko b'abantu, kuko ndetse nanjye ubwanjye nticira urubanza, kuko ari ntacyo niyiziho, nyamara si cyo kinsindishiriza, ahubwo umwami ni we uncira urubanza. Abaheburayi 10:22 avuga ngo twegere dufite imitima y'ukuri twizera rwose tudashidikanya, imitima yacu imingiriweho gukurwamo kwimenyaho ibibi. Imitima yacu iminjagirweho gukurwaho kwimenyaho ibibi, n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza. Hano ni step ebyiri. Imitima yacu igomba gukurwaho, gukurwamo kwimenyaho ibibi. Ntabwo ugomba kwimenyaho ikibi. Kubera iki? Amaraso ya Kristo arakweza, aragutunganya. Rero ntugomba kwimenyaho ibibi. Kubera iki? Amategeko niyo agaragaza icyaha. Pawulo yabwiye Abaroma ngo iyo amategeko adahari n'icyaha nta kiba gihari. Rero niba utagitwarwa n'amategeko ahubwo utwarwa n'ubuntu, ntago ugomba kwimenyaho ikibi, kuko ikibi iyo wakimenyeho ntago ari Kristo ubukikumenyesheje, ahubwo ni amategeko aba akikumenyesheje. Pawulo yabwiye Abaroma ngo nuko icyaha kibonye akito mu mategeko. Icyaha kigira akito gusa iyo gihagarikiwe n'amategeko. Ariko muri Kristo
nta icyaha nikigira izina, ntago kigira, ntago kigira kito. Ngo icyaha kibonye kito mu mategeko niko kunyoshya kirayanyicisha. Hano rero umutima ugomba kubaho utari anda y'amategeko, utari munsi y'amategeko, ugakurwamo kwimenyaho ikibi, ariko kandi ngo n'umubiri n'umubiri ukuhagizwa amazi meza. Iyo ufite umutima uri safe, uticira urubanza, utimenyaho ikibi, ntago bisaba forzindi, ntago bisaba no, ushiduka n'umubiri wawe wejeshejwe amazi meza, kuko ubundi by'umubiri ukora ni ibiba biri kuva mu mutima. Iyo umutima rero utekanye utizihe ikibi, n'umubiri ushiduka uri gukora neza, wogeshejwe amazi meza. Byakozwe n'intumwa ibice 23 murongo wa mbere, haravuga ngo Pawulo atumbira abanyarukiko arababwira ati, bagabo bene data, nahoranye umutima utagira ikibi undega imbere y'Imana kugeza kuri uyu munsi. Umutima we nta kintu kibi wamuregaga. Si uko Pawulo mu nzira ze atatsitaraga atagiraga gute, ahubwo nuko yari azi ko Kristo yakavarinze ibyo byose. Kristo yamaze kumubabarira no kumwezaho ibyo byose. Rero bene data, mureke dukomeze kwizera kandi dukomeze no kugira imitima itaducira urubanza kubw'amaraso y'umwana w'ikinege w'Imana yamenewe ku musaraba, kugira ngo abashe kutweza, adutunganye, adukuremo imitima yiyiziho urubanza, ahubwo imitima yacu ibe imitima iboneye, kugira ngo tuzamenye Imana. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.